bijyana mu itabi mama we ni wabyumvisha bitangamo buhamya avuga ati mukimpatia izo era zose ziraza kurangira aho ngaho ugiye kudetaya ukavuga ngo taifa avuga iyo liste taifa hano benshi ntabwo bazongera kubona makipe nk'ikipe APR cyangwa police ntabwo zakongera kukurukita babyumvishije ni nawo mpamvu dukiramo ako kantu ko kabanga ariko nibikomeza kuba too much ubwo nyine operation nyine bazazo batabigabanya Ndatimana Robert. Eh? Tuzabasoma. Ari kuri muhungu arazi umupira mwa bantu. Ntagiye shugiye bagiye. Ode ari ko yareba nabantu. Zikoje yadi yakubaza inkweto kugira ngo amusubire. Rero nabandi bagenda bagapfa. Baragaruka bagakina. Rero nka Marite hari giye Marite byari byarangiye nawe. Voilà. Marite hari giye byari byamurangiranye tuvuga tuti Marite aragiye. Ari kuri mu buryo hise yongera kugaruka mu kibuga. Muri hotel credit utaremeza bite? Muri credo. Eh ya namuri credo muri seko. Nawe numva nawe ni nkiyo. Mumbata. Masaha ya urumva urumva Marite. Ariko tuzakora. Tuzakora no rutonde rw'abatoza barumwa. Eh barari. Tuzarukora. Abatoza nta kurumwa byo kurumwa se. Batoza se. Ahubwo hari byatsi barya birabyicyasi tayi. Mayirungi ni bari mayirungi. Harabonanje zibajya mayirungi. Mayirungi ntabwo yemewe nayo nyine nibo mbwira. Bo barajije isha bakarundamo za mayirungi ukajya kubona ukabona mu kanwa k'umutoza wuzuyemo ibintu bajunditsemo ibintu bimeze nk'ibijumba. Ukabona kanwa bizi gutyo. Hari abatoza nabo ngo bacoma abo nabo bari ku nkeke. Wowe bareke. Mu cyiciro cya mbere se? Barimo benshi cyane. Sure. Babacoma ibabi cyane barucoma n'ahubwo n'abakinnyi. Abo nabo turabashyira ku ipanu. Kare. Kare barimo ra? Ndabazi ngiye urutonde nzarutanga. Ariko urumogi rwo ni kibazo. Niba rugera no mu ikipe y'igihugu abakinnyi ugasanga baratoroka nijoro bajya gushaka urumogi mu ikipe y'igihugu. Ni ibindi bindi. Badufashe inzego zijya zihaguruka zigahagurukira ikintu zidufashe. Kuko niba na generasiyo y'abana bato uyu munsi bamubwira ngo nutanga urumogi ntuzashobora umupira. Katubayeho. Ubugesera hari uwo umutoza yafashe muri camp ejo bundi. Arifite. N'umukinnyi se? Ni ikibazo gikomeye. Ni ikibazo gikomeye cyane. Iyo babonye bakuru babo barunywa. Yarirukanwe. Ntari muri camp. Iyo babonye bakuru babo barunywa. Baravuga none se byamaze kuba nka pride kunywa aho guta hari ibintu abantu bazana ngo by'ubunagiye mu mupira ngo ni ubushapu ngo ni iki hari ibyo utakora ntushobora umupira ugomba kuba ufite umurozi ugomba kuba ufite ugomba kuba unywa ibiyobyabwenge ibyo bintu mwabikuye usibye si nibyo hari n'abanywa ibinini ntuza abakinnyi bavuye aha bakajya i Burayi bagasanga umwe ibinini byaramusabitse byongereye imbaraga bapima bagasanga hari ibinini ngo byongere imbaraga ugasanga ngo yanyweye ikinini ukibaza se za mbaraga twajyaga tubona n'izi ikinini fata umukinnyi bita Biganza umukinnyi muto kare avuye muri Rayon Sports ejo Biganza w'umwana muto cyane avuye mu isonga kare bari bukine na polisi ejo ku cyumweru sibwo bari bukine ku wa gatandatu nijoro saa moya bamaze kurya yasose igipangu aragenda ajya mu kabari nawe n'umugongo n'ibintu bye cyane aragenda ateva muri campo agaruka muri campo saa 10 z'ijoro aba mu cyumba cy'umupeti bita Josue ejo watanze assist w'umuhanga cyane barabana agezemo icyumba cyose agarura ibyo yarafite byose amwanga cini mu cyumba cy'uwo mukinnyi babana numva ngo babana ari batatu hanyuma ari bagiye gupimisha ejo umunsi wa match agiye bagiye gupimisha bakabona umuntu arimo aragwa umuntu bakavuga ati tugende bakabona umuntu arimo aragwa bitese ngo naraye ngo kuri chat ya telefone ngo burabura n'ibindi bitandukanye harati no arafata ikaramu isanzwe aramubwira ati izi karamu ni zingahe aramubwira ngo ni eshatu kandi ari bikimwe ari gikata amwita mukura muri groupe bahamagara Bariteze ku munota wa nyuma Bariteze yinjiyemo ku munota wa nyuma numva ngo umwana muto Biganza uvuye mu isonga kare ni muto cyane Rayon Sports mutijeyo ruramurangisha ubwo ni ubuhamya bw'umuntu niboneye ejo barumiye abantu bo muri tenseri barababaye cyane nabo barashaka kumwirukana kandi ni nizanyo Rayon Sports afite imyaka ingahe 19 urumogi ni umugongo w'ingona ati bro ibyo muri kuvuga by'urumogi ni ukuri muranshimishije pe urukiko ndabemera abakinnyi bashize kubera urumogi ngayo ngukoreye nuko bitegereza tukareba ariko hari chef wabo abo bapfusha hari chef wabo nabonye hari ikipe akinamo singiye kuvuga reka nitubashyira ku rutonde niwe perezida wabo oya vuga ikipe ntuvuga umukinnyi rega ruhita rwigaragaza kapiteni akina muri Musanze ariwe niwe perezida wa pushaye
Ashobora kuba ni ari urambwiye ngo ni imbuto menya zihekenye. Ari urambwiye ngo. Namuketse kabisa. Ari urambwiye ngo. Hari yaturuka. Hari yaturuka. Hari yaturuka. Ngo niho ebana. Niho ruva. Agafuka barajyamura. Hari yaturuka. Eh. Ruva ruva za Kongo nyine. Ruva Kongo rukabanza rukabanari. None se ntubizi ko zabugarama ngari ko rwibera. Bugarama. Vuga ngo ruturuka hariya muri iriya misozi rwinjira imari z'abandi murimo kuzangiza bugarama nziko hava kigore gusa umucuri wa kigore ibintu byose ariko ni hatanye tayi hari umuntu unyohereje hari umuntu unyohereje arambwiye kare hari umuntu unyohereje arambwiye ngo ze ko mutavuga abanyamakuru aba banyamakuru babahora menshi nyine nkuru umugi n'umugati shua muri buri kiciro cya societe harimo abantu bahura umugi eh Aho ni bisanzwe rurahari ruranyobwa muri ngero zose z'abaturage harimo abankuru umujyi reka noneho n'abanyamakuru n'abayobozi nange hari abayobozi kandi utatekereza cyane rwose byo ni ibintu bisanzwe ariko se byafekta kariyeri gute nguko impamvu twensista ku mukinyi nuko byica kariyeri umukinyi n'urumogi nibihura ibintu bibiri bizana cyangwa mbere ubanza kubonera ko urumogi ari rubi rukwicira ikintu bita ibitekerezo ugafata ibyemezo bitubigayitse nibyo hari umukinyi abayobozi ba peri bigeze sindi bumuvuga izina bigeze kuganiriza bagiye kumusinyisha icyambere abanza kubagora kandi bumvikanye arabagora nahaziye yarahageze yashanuka ngitari ibaza fande James afande mubaraka baricaye umuntu aja nuko urumogi kandi urumogi kimwe arabicara bamara bavuganye nabaze baze kurumwa barukomuka aho niho bitenye bahise bahaguruka baragenda aho ni mu bitugu hana hanga hano mu bikanutaye umwegereye bibari barabara ari hagurukira baragenda baravuga bati ko mwatuzaniye umwaro umugi rwarangije ya Niba araho tugeze ibibazo by'abakinnyi bageze niba ushobora kubona amahirwe uri bukuru yo kujya mu kipe nka peri ishobora kuguhindurira ubuzima ukaba ubutakaje amahirwe nkayo ukayatakaza kubera ibintu by'amafuti nk'ibyo ngibyo cyane rwose ni ikibazo gikomeye hanyuma hari umuyobozi umwe w'uri kipe abataramu nabonaga bambwira hari umuntu unyandikiye mu kanya kuri message ahubwo nari nzi kwa nk'amahirwe arya kamahirwe Narizi kwa gugu nubwo bwatsi. Ari abantu benshi rega. Bararubihindura. Ariko icyo nzi cyo polisi nayo iri cyonjo. Uzi cyo bita cyonjo kuri standby. Imeze icya. Nonese ko nta mukinyi. Kuri kubakana. Nta mukinyi turumva ba. Uzi impamvu amakipe arabahishira. Nubwo baramufatanye. Amakipe arabahishira. Ariko kandi bahamagara bati ngwino. Bahita bamutambikana. Ariko amakipe nyine arahishira. Nonese kare ugira ngo muri camp y'ikipe y'igihugu runaka y'amavubi cyangwa se muri camp z'amakipe. Hagiye habamo abantu baba polisi cyangwa abantu bashinzwe kubikurikirana. Ugira ngo abakinyi bajya muri camp bari bangana. Mu mavubi ahubwo uragira ngo zimushya zasabwa. Noneho ni tukoroza n'ibindi. Tuzasanga abakinyi b'amavubi hafi ya bose nta utarunwa. Hey, uzakorutonde cyangwa uzaje? Abakinnyi b'amavubishwe n'ibintu bibiri, nako abakinnyi b'abanyarwanda. Oya, tuzahera mu izamu. Sibyo? Ikintu bita. Tuzahera mu izamu. Amarozi. Amarozi. Duhera tubanze mu izamu n'umusengero wawe. Urumva? Tuze tuyajyeho. Amarozi nanga ameze nabi. Turera abantu rucu cyaranjye mu bishyimbe pfiriye kubera ibiki bibe bibazo. Sibyo ngibyo? Kirukanwe muri camp y'ikipe ya APR kare. Amazi minsi mbona yuri akora siporo. Handuru butera akora imyitozo ariko bahora akoreshwa na Peter Kamasa niwe umukoresha imyitozo. Mugora bayirukanga rwose. Amwirukanza rwose. Ni muzima. Ahubwo hari umupolisi. Ni mutaraga. Agiye kuvuga. Ariko arambwiye ati tuzanye bya bibwa byacu hano ku kibuga. Tukariye kurabi Nimusa kira mucheza zikegera buri wese kunusa no kwihomuriza bikaza bikanusa kira mucheza bimesa bimusa police simbizi sinzi ko babyita biri babibwa guys ngo mutekano kanine niba ari kanine bagiye batuzanira kanini brigade ku kibuga ikibuga ngo baje mu kibuga hajyamo abakinnyi babiri biriya bibuga bije bikagenda binusakira mu mojya mbere yo kwinjira mu kibuga abahada bako ni benshi cyane kandi noneho kiriya kibuga hano cyoherekeje niyo warukozeho urupiga inyisha gutya aho kakoze irakuvaka ahubwo polisi yadukora icyo kintu kweri
batubariye mbere y'abacyeza ari kwinjira wanjyane bakazana ziriya ngasasa muri match akse muri match muri match rakutaba ariko match 22 bajya mu kibuga nyine bavamo bakavamo wabona umunane iyo giye mu munane za forfe zaboneka kuri Andrew Butera rero Karenzi tunamukomerezaho nawe nawe Butera yirukanwe muri camp kubera iyi mpamvu Butera uwe ngirango yanabivuze hano Axel arabyibuka numva ari ninde bagiranye ikiganiro nirigoga ni wowe si nirigoga buri avuga ko bamuroga yaranabivuze atanga ubuhamya hari namwe mu mazina yagiye agarukaho icyo gihe ariko ni kera hanyuma yageze muri kampu Butera buriya hano hari umutara mu ngo ni yuhire ngo Taifa yararumwaga nabahe ubuhamya kare kamwe kwezo kuri uretse Taifa tangwa n'inzoga uretse n'umujyi mu buzima bwanjye nta kintu kitwa umwotsi uzi nzi kirangiraho ni nayo mpamvu mbere negeze no guhura urabona aba bantu basenga ara babandi berekwa araza arandeba kwa kundi nyine bakurondora nahise mushyiraho akabazo question mark araza ngo arandeba ngo kucyo muri umujyi mu buzima bwanjye oya hanze twahuriye mu muhanda mu buzima bwanjye uretse n'urumujyi nitabi ikintu cyose cy'umwotsi sindagikoza ku munwa naramugaye naravuze nti wowe ngo niba utanarunywa ngo buriya ugendana n'abarunywa urumva kuri Butera nibyo navugaga nti Butera icyabaye ni uko Butera ngo ashobora kuba yaratezaga ikibazo Karenzi agakeka bagenzi be ko bashobora kuba bamuroga hanyuma baramwe bati rero kubera ko bitarimo bivamo we igendere ubwo nitugukenera tuzagutumaho Butera yategereje ko bamubwira ngo garuka muri kampu yarahebye ariko iyo uganira na Butera akubwira ibintu byinshi cyane bitandukanye cyokora nigeze kwibonera ifoto video arimo kuruka ibintu bimeze nk'amacupa yoyo nigeze kuyibonera kuri mushuti wa Axel ari wiyinyeretse ndayibona wa mukinyi w'ishuti ariko reka ngire ikintu mbivuga wanta iki kintu kibaho kare cyangwa nuko yamubwira rero n'agari n'umugabo w'umwe ariko uhamya bwa Kiyovu muri Kiyovu umuntu bita Kimenye reka ntange ubwo butumwa Kimenye ni muzajya mubona yavunitse ntabwo azajya ava mu kibuga azajya kina ariko akomeza kine ashobora yakinya cumbagira wala buriya ntago yemere gusimbuzwa ntazajya simbuzwa kubera iki Kimenye azi ko bamuroga Kimenye ngo yararuzwe Kiyovu Sport bamwe mu bantu baramufata baramujyana bajya twabyita kurasagara bamujyana muri operation muri ibyo bintu bya Kinyarwanda bageze baramubwira bati uyu muntu yagiriweyo ariko nubwo yagiriweyo azajya kina iminota 90 nimuzajya mubona nanacumbagira ntimukamukuremo Kimenye agomba gukina umwana bita Derrick buriya Derrick batarirukanura muvandimwe ejo bundi barekuye Derrick ngo yararaga avuza induru ngo akamoka yageze hano akajyamuka Derrick nabibwiye n'abayobozi ba Kiyovu yageze hano akajyamuka Derrick bakamutwara saa 8 z'ijoro kwa muganga rwihishwa bakamugarura rwihishwa mbega ibintu bihari nicyo kwibaza kare ibi bintu wowe umunyamabanga ubibaho bibaho cyangwa ntibibaho nge rero hari ikintu kimwe ngewe nk'inama nagira ikintu cya mbere cy'ibi bintu by'amarozi bibaho n'ibyo imbaraga za Satani zibaho ariko ubanza gupfa mu mutwe iyo wabyishyizemo mbere nambe simakanye ko bihari simakanye ko bihari kuko na Butera ushobora gusanga bihari kuko uburyo yahindutse birashoboka ariko nanone ubanza gupfa mu mutwe iyo wishyizemo ko ibyo bintu bihari sibyo kuko ajya na audio mugeze kumva y'umukinnyi avuga ati nushaka umucakaguru narayumvishije atakaguru nushaka ugakureho arandembeje bagira kuri post imwe ku mwanya umwe se avugana n'umurozi yavugana n'umurozi ni ukuvuga ngo bishobora kuba bibaho ariko nanone ni iyo wapfuye mu mutwe kare biba ikibazo gikomeye urumva ko Kimenye aravuga ati oke nzahangana nabyo nzajya mu kibuga Kimenye kabisa ngo barabona sinzarivamo n'ubundi nzakina ncumbagira niba ushaka kunyicaza kugira ngo njye kuri bench ubanzemo ntabwo nanjye bizagira bite ibyo ni ibintu byagiye biba kubaza mu benshi bakamena ndori nduru zaravuze ngo bararogana ni byinshi reka tuze tu